bategerejwe Kigali rero gukina Rayon Sport itariki 29 z'uku kwezi ni match amikari ya mbere ya Rayon Sport nukore ama image mashya abakinnyi cy'abantu biteze cyane Rayon Sport kubera ko hari kina abanyarwanda bamaze kwakira koreye buri mwaka ibari equipe igomba kuzana new faces kandi abastara amazina akomeye icyo Rayon umenye ngo nasohoka nkajya kubyina ntabyina we yega indirimbo zindi batoxika bari bucanga cange ariko bagashiramo na murera muri iyo muri iyo night club muri iryo joro ngana consomme ibintu nzi ko ari ikintu mpayereyo Kylian Mbappé twamubona rwose transfer iba igikomere rero kirimo ngiye ngeza ko kinanye nkita cyane nk'umuntu nakunda Kylian Mbappé umusoro muhanga uzumupira ushora kuzaba umwe mu maje ya kwisi ya football myaka navuga nk'icumi imbere n'uyu munsi numwe mu beza bahari ntabwo ari banga ariko inshuti za Lorenzo Mfondi zirakomeze neza cyane ndizerako rwose mukomeje kugubwa neza ndetse musoje weekend neza cyane twinjiye mu cyumweru cy'akabiri nyine cy'anyakanga ubwo ndabifurizamo amahirwe no guhaha mu karonka reka tugareke mu mikino ntabwo dutinda cyane turaganira ku madosiye makeya amadosiye makeya niyo mpamvu uyu munsi nazanye Rugaju Ligane uyu nguyu no kuri Rugaju Ligane Sports bindi ntabwo mbyitayeho cyane félicitations ibihumbi 45 byageze muri 46 hari 45 magana no ruhare rukomeye nawe wagize rukomeye mu kumfasha gusharinga mu kumfasha ku muri communities kuri Twitter yawe kunyakira nyere kuko YouTube ikorwa navuga yuko mu byukuri hari mitafari ryawe rinini cyane n'uruhare rukomeye kabisa na pressia ari na mpamvu rwose yonje hano kuri Lorenzo Info mba numva ndi kukayiko kanje ka kabiri hano ni mu rugo mba numva nisanga amatafara akomeje kuba menshi uwitwa Mucyo Antara yaguhaye amafaranga 50,000 biganiro rwose yaguhaye amafaranga ariko nange umunsi bazayampa ya mbere ya YouTube nzaguha nange itafari hano kuri Lorenzo Info nejo bundi ntabwo ari cyera hari iminsi mike hari iminsi mike cyane ubwo rero nyibutse nshobora kuryibagirwa nzakwibutsa uzanyibutse umbwiye ati itafari ryanjye ririhe harabura iminsi mike nzakwibutsa ubwo nayo mu biganiro yari yaguhaye ubwo ndaza kureba ko ntamiraho ho gake gake ubwo rero reka twinjire mu makuru ibintu bijye bitandukanye fite dossier za Rayon Sport abareyo amakuru ni meza kubera ko mwagarutse inyarugenge sezishize numvaga mbafite impuhwe kubera ko ntago mwarebye imikino yanyu myinshi murebe equipe yanyu ikigali kuri stade nini mwakinye muhanga imikino myinshi like byatumye muhomba n'amafaranga menshi ndavuga equipe yanyu muri rusange bimwe byanatumye Rayon Sport idahemba ku gihe muri sezishize mwagarutse rero ikigali haba umukino mugomba gukina wagicuti ndaza kubabwira ndetse na Rayon Day muri rusange ndetse kandi na Super Cup ese mwiteguye kongera kubona equipe yanyu gute ese yiteguye gute Youssef Rarobe araza ryari ni muri kiganiro muraza kubyumva uretse Youssef se abandi bo bimeze bite baraza gusinya ryari ba safe n'abandi bose muri rusange situation zabo turaza kuzivuga APRFC hamaze kwerekanwa batatu ariko abandi batatu bari nyuma gatoya ubwo ni batandatu byose bigomba kuba ku munsi wejo hanyuma rero Kiyovu Sport kimenye Ive yirukanwe bamusezere bamushimiye asimbuwe n'umugande kimenye IVC izamu byanze rya munaniye araza kwerekereza he turaza kubiganiraho nibindi byinshi ariko mbere ko tubyinjira mu Rugaju Kylian Mbappé nabonye yavuye mu gihugu cya Cameroon noneho yaramaze iminsi itatu gwa ruzinduko birumvikana kujya kuryoherwa n'ubuzima hariya muri Cameroon wabonye ka video Kylian Mbappé aherekejwe n'abasirikare benshi n'igifaru Charles de Komba wakabonye ya nakabonye kabisa biratangaje ni securite iri guhabwa Mbappé idafite ahitane ni habwa bakuru b'ibihugu donc ni ibintu nyine biri ku rwego rw'uko abantu bavuga ngo akanta kari ko kose kaza niyo yaba ari umutwe w'amabandi bavuga bati wenda tuje kumukuraho ibintu runaka by'agaciro abafite hari abantu biteguye gutabaza bagahita barwana buriya iyo ubonye igifaru ukabona na ziriya modoka zindi z'amakorteje zimeze kuriya ibari sekirite ku rwego rw'anyuma rw'abantu nyine bahambaye mu gihugu Mbappé rero ni profile nini turavuga uruganda iyo abantu babonye abantu nka Mbappé harijya mutekereza nka individu ariko Mbappé nanone umwambuye kuba umuntu gusa nk'umuntu nyine we nyama na maraso
hanze ni uruganda yego ni cy'ubucuruzi ya gifite brand ifite za Nike zikorana narwo abafite ama company cyuruzi bijyanye n'amamodoka n'abantu ibintu bya ama telefone bya electronique bakorana abafite ama company ama assurance bakorana abafite uburyo hari abantu hemba benshi cyane abanyamategeko barebererezo nyunguze famiye ye igira nayo uburyo benefits yakubera we ama club yabi yarimo ya page ninda shobora gushaka kujya mu Madrid tuza kubigarukaho nazo ziba zibizi neza yuko ni umuntu batatinya gutanga miliyoni magana kuko bazikazacuruza renzayo so kujya ngo mu buryo ari uruganda fata inganda twita inganda hano ziba zarahariza abantu barenga 200 hano mu Rwanda cyangwa 300 barafite no mapero ya miliyoni 65 bafitemo na 200,000 ntago ziba zifite network cyangwa se agaciro ku ruganda bikaba kangana n'agaciro k'amafaranga mapa ashobora kugura. Turavuga umuntu ufite capacity yo kugurwa miliyari 200,000 z'amanyarwanda. Wow. Miliyari 200,000. So, ahubwo igifaro kibaye kimwe byaba ari n'ikibazo. Nabonagara kana kugaragara nk'akana kari innocent yari muri basekuruza n'abandi ariko abasirikare benshi bagenda mu guyaguya ujya gufata selfie ya guhutaza ubona akana gafite ubwoba kimereye gutya kibereye muri luxury room akavuga kati ipari n'abasize batemagurana ibintu birakomeye cyane kavuga kati hano ndarinzwe da mu rugo sizo ngo niba rifuza kujya Paris Paris hari imyigaragambyo mu Faransa situation irimo muri equipe ya Paris Saint-Germain ntibirarangira of course agiye gukemura ibigomba gukemurwa kugira ngo se zitangire azagomba gukina ariko ntabwo yifuza kuva mu gihe cy'u Cameroon yiziye Cameroon impamvu yakunze cyane wanabonye ari n'utuvideo bari gukina n'abana basket n'andi mini foot asangira na cyagi koko kitwa nganu kina box match mix the martial arts yigeze no kuza mu Rwanda mu minsi ishize right oya ntabwo ari uriya waje anagaruriya ntabwo ari uriya waje hari unabonye waje no mu Nigeria bakiriye ntagaruriya urawe twararwanye ura twararwanye twateranye utuntu tw'ingumi warovuze kurwana njye ngo mwararwanye nyakurwana twakubita none ibintu byo gukanga kanga byo kubeshya bi uri anganu rero nawe ni umustari cyane ku rwego rw'isi uramujya Cameroon mwe mastari bakomeye cyane nabakini n'abantu bakomeye ariko nizo profile zigomba guhura na Mbappe kuko Mbappe umufashe ukareba nko muri iki gihe nubwa mbere arakandagiye muri Cameroon igihugu cy'amavuko cya papa we ubundi yavuze ko atari ubwa mbere yavuze ko ngo yigeze kugera yavuga ati abantu bitiranye kuko batigeze bambona wenda gusa ubwa mbere mpageze yavuze ati nigeze kwagera ndi muto cyane ataraba umustari ntaramenyekana badashobora kumenya ariko si ubwa mbere nkandagiye kuri ubutaka ariko azwi ubwa mbere icyo kintu nibeshyeho kibeshyeho n'ibitangazamakuru byinshi mpuzamahanga byaravuga ngo nubwa mbere agiye kugera mu gihugu cy'ivuko cya papa we ariko ubwo mva hari ikindi yahageze ari umwana ubwo ni so ubirebye yagiye mu bintu bya charity byo kufasha nyine abantu bababaye badafite wenda ubushobozi n'ibindi afite wenda n'ibindi behind wenda batatangaje ashobora kuba ari gukorana n'inzego wenda zikomeye mu gihugu ya nkuko bivuga wenda atarabitangaje ariko ni n'umwanya mwiza wa mugani ko yari kuba ari ahantu habanza kumukura muri bira bintu bya peje cyane nubwo natunguwe no kuba ahubwo yabisubiramo kuko nari nzi ko hari ahantu ari buhafate nk'ahantu ho gusa n'uwereka abantu ngo look ibintu biri kuvugwa i Paris nje nibereye mu zindi gahunda muri Cameroon ndasa naho ari dosiye ntari gukoraho ahubwo reka tureke no gutinda nje nashaka kugira ngo uhite winjiza abantu muri icyo kintu ikibasobanurireho bamara amatsiko ntabwo isanzwe k'umukinnyi president we avuga ngo umukinnyi akore contre offensive kandi akiri muri yo club atarayivamo noneho umugabo nkuri ukomeye anasere ere halife y'abakatari n'amafaranga bafite sometimes ngo bashobora no kwiyemeza bagakora ibyaha ariko kugira ngo utabasuzugura like bashobora gukoresha amafaranga menshi bafite bakabanagira nabi niyo mpamvu bakunda gushinjwa ibintu by'uburenganzira bwa muntu burya ngo bakunda kwirengera cyane bakoresha amafaranga yabo Kylian Mbappe yasubije icyo nasere ere halife yamuvuze ejo bundi turatungurwa turumirwa avuga ati afite icyumweru kimwe nakabye by'umweru bibiri naba tarasinya amasezerano hano turaza guhatirizwa kumugurisha araza kujya ku isoko yabishaka atabishaka Kylian Mbappe yabasubije liga yabasubije avuga ubwambere amakosa ubwayo PSG ikora ko yavuze ati iyi ni ikipe turi mwisi aha abantu babona ibintu wakoze byiza bakasa n'ababikonsumye n'ababimira bakakubwira ngo warikoze none duhi ibindi byiza donc abantu barabateza ibiganza yego cyangwa se bateza amaso ubwo niko wareba mu mupira twereka ibirenze ibyo wakoze muri sezi ishize twereka ibirenze ibyo wakoze muri match ebyiri zishize niyo navuga ati rero ikipe ya PSG si ikipe yagufasha muri icyo kintu cyo guhozaho ukora ibintu byiza
bamwavuze yuko ari nko guca marenga avuga ngo nabikoraga neza muri equipe de France ariko iyo nje muri ino club ntakimfasha dore impamvu ari nacy'abantu bahise babivugira yarengeje amagambo akomeye aravuga ngo ni equipe yacitsemo ibice irimo dukundi ku buryo kuyibamo ntago byafasha umukinnyi nyine kugera kuri cyakintu cyo ngo ura providing ibintu byiza kandi kenshi imusubiza inyuma mu yandi magambo ambo ibyo rero aravuga ati ni n'ikipe yozemo ibintu byitugambo n'udutiku ibintu byashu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 sh
by'imikino ahubwo bagahugira muri utwo tuntu nyine tuduti kuvuga nawe yakoze ibi yakoze ndan tuntu turaho turi chip asa n'umuntu wavuze ngo urampa iminsi hagati 7-15 yo kugenda indeed nange ndasaba kugenda kuko nta muntu wavuga amagambo ameze nkariya agifite umutima umubwira ngo ya club ndashaka kwigaruka meje mu kwezi kwa 8 byase rero bisa nifunguye page bisa nihari rwose ivuga ngo ni kibazo kigihe Kylian Mbappé twamubona rwose transfer iba igikomere rero kirimo ngiye ngeza ko kinanye nketa cyane nk'umuntu nakunda Kylian Mbappé umusoro muhanga z'umupira ushora kuzaba umwe mu maje ya kwisi ya football mu myaka navuga nk'icumi iri imbere n'uyu munsi n'umwe mu beza bahari ntabwo ari ibanga ariko hari kibazo gikomeye cyane ntekereza gishora kuba kuko nsubije amaso nyuma nkibuka icyabaye ubwo Real Madrid yapusaga ishaka kumugura sezishize urabyibuka muri sama iheruka Florentino Perez yaganiriye na Mbappé mu buryo bw'ibanga na Ser Erlef ararakara cyane biramubabaza donc ayifata hagasuzugura avuga ngo there is no way ikipe yo mu gihugu cya Espagne igihugu kidafite gihure n'Ufaransa mu gukomera ku mafaranga yacu dufite baganiriza umukinnyi bakamukorompa bakamuteraho pressure ituma sunika kuba yasohoka muri ikipe niba bimeze gutyo afite amasezerano yacu azaguma aha ntabwo tuzamugurisha ku giciro icyari cyo cyose ba Borussia Real Madrid urabyuka icyo gihe kuko Real Madrid yatanze 200 million euro barabyanga ntabwo bishoboka ko aracyafite umwaka kuko Paris Saint-Germain yifuza amafaranga menshi kuri Mbappé Real Madrid ntabwira abantu ready gutanga amafaranga ndetse n'amakuru batanze ntabwo bigeze like bakora negotiation muri sama ntabwo bigeze bayikora ku bukungu bwabo uko bahagaze buvugwa muri iki gihe ntibaca amafaranga menshi Real Madrid bayinaniza bikarangira Mbappé atagiye bakamuguma nabyo kumwumvisha abafana bakamubuye n'ibyo bakoreye mese byangombwa bakanamwicaza akamara sezo yose ari hasi ku buryo byagira ingaruka kuri kariyeri ye birashoboka cyane birasa naho na seri mu kiganiro ahubwo ibyo yabyanze yaravuze ngo biri ntibishoboka yaravuze ngo it's impossible ko umukinnyi wawe wa mbere ku isi wamureka ngo agendere ubu yego Lorenzo nubwo twavuga ngo abantu ni ikipe y'ubwami ni ikipe ikomeye ni ikipe ikize nibyo ariko miliyoni 200 ntabwo ari amafaranga y'ugukinisha nyine ngo uvuge ngo ngiye kubikora ngo mwumvishe bya bindi tujye tubaga by'abanyarwanda ngo bya ngo ati ubwo ugize gutya nzabikumvisha ntabwo ari ibyo hano turavuga business wise ni miliyoni 200 ushobora kuguha ukagura amande bakinyi babiri beza cyane bataba Mbappé cyangwa bataza ngo babe wenda nka Mbappé ariko ushobora nabo kuba beza hari nabo bari kugura barimo bari investi soma bakeneye kugukora return on sales kuko baguze already baguze Lucas Hernandez barutse kugura Kang En Lee baguze abakinyi bagiye batandukanye muri isama bivuze ko nabo bari gutanga amafaranga cyane ikindi na financial fair play bihari erega ntiwazanga kuko ubizi ko mu myaka iri imbere itatu uzakena kugura undi mukinnyi uhenze n'ubutara yakashenze ngo uyinjize bazakoza batari amafaranga ugiye kugura iki gikinyi cy'igihangange uyakuye ko bigaragara ko myaka ya mbere wa spendinze none ukabutayafite iyi America Thomas guspendinga miliyoni zirengije niyo mpamvu bamuha proposal rero imeze iryo twe dusinyire ko uri bugume muri PSG kugera 2026 urongera indi myaka ibiri ku mwaka umwe rusigaje ariko noneho aya masezerano y'imyaka ibiri urabusinye kongera muri PSG ntago tukuzirika tukubwira ngo uzayikina uradukinira wa mwaka umwe uyu nguyu ukurikiyeho noneho dushyire amasezerano yawe mo close ivuga ngo ikipe izazi gatanga wenda amafaranga monta turi bwemeranyeho twe nawe wenda niba ari miliyoni 200 let's say tuzahita tukurekura uyigemo biranazwi mushaka ni Madrid bakambwira bati dukinira umwaka umwe twari twaremeranyije amasezerano usigaye ariko ukina wamaze gusinya indi myaka ibiri iyo myaka ibiri izaduhera umwe yo kukugurisha mu yindi kipe kugira ngo utagendere ubuntu niba ibyo utabikoze genda none aha bakuguru ugende none aha yisezo ko nabo icyo badashaka ni ukuvuga ngo ko Mbappé yabataye mu mutego erega niba ubyibuka nigeze kubikubwira
yarababwiye ngo ngewe ngo sinzongera amasezerano aha bivuga ngo uzayasoza 2024 ubundi nico bisobanuye bivuze ngo uzaba uri free agent uzaba wemerewe kwigendera nta n'urufu muhe tubonye noneho aho kujyanga ababwira cyo ngabwe ati none ni mungurishe kuko ngiye numva ntazongera ahita shyiramo umutego wa rugondo ihene wo kugira ngo abashyire muri position yo kuba byivugire ko ashaka kumugurisha yikiranye n'abafana aha hajye umushinja ko yabwira yateranye kipe ngo ariko nge ngo nashaka nyine ngo gusoza ibyo numvikanye na Peje ngo akina hamwe umwaka nese uwo mukino wa cyana ninde muntu wagwa muri uwo mutego wo kuvuga ngo nsigaje umwaka umwe ngo ariko mundeke ngo nashaka ukina hano ngo nzagende ngo ntongere amasezerano bivuze ngo uzagendera ubuntu nta muntu wabyumva icyo rero na Seria na Munenze biriya nibi nabantu benshi bavugaga ko yagomba gukomunika mu let's say mwibanga kuko Mbappe afite kampu bakomunikana ko ahubuka ashobora gukora ikintu abantu bose batatekerezaga akaba ashobora gufata icyemezo winda kigomwa ariko kugira ngo yumvishe Kylian Mbappe ibyo rero kubera ko bafite amafaranga barakize yego barakize ariko ibyo byaba ari totally unprofessional byaba bigiye no gukora ikindi kintu kibi uri ku Madrid akubita abantu intebe muri Champions League atsinzwe kugakira bikanga agafata intebe akayikubita abana akajya muri vestiaire kubita umusifuzi uramwibuka na Serera yibuka Serera cyane gusa ni kintu buriya agomba kurwana nacyo kuko buriya image muri ano ma equipe ni ikintu gikomeye Lorenzo urugero warano kuno Messi havuye bamubuwinga bakamubeje yego ibaze na Mbappe agize exit ibabaje gutyo wenda baramwicaje baramusubije inyuma byaragenze bite noneho urebe Neymar nawe bagize ibyago n'umuntu waje aba injury prone ahora mu mvune afite critique nawe uko biri kose keretse Imana imurengeye muri ino myaka ya nyuma career ye akaba muzima akagira icyo asiga wenda cyaza bankurwibutso ariko nawe si impamya k'abafana b'abaparezie atazamutera imijugujugu uyu bamusanga we bigeze no kumusanga iwe sezon mbere kurangira musanga iwe ku gipangu cy'abatera amabuye barasakuza bisaba ku police gukora evacuation baramwatatse iwe mu rugo nase utekereza ko abakinnyi batatu beza ku isi uteye umwe mu rugo undi message umubuwinga undi wenda agiye umwicaje iyo image utekereza ko igucururiza igufungurira amarembo ku bandi bana bababyiruka babahanga bazabanya mupira aho kuvuga ngo hariya nahantu naba uziko ari umugabo wavuze nakunza na Liza aravuga ngo ukubari guherekeresha Messi nduru na boom kimwe wa mbere kwisi ufite Ballon d'Or ni kimwe kiri kuza muri generation ziri imbere zizavuga ngo fete attention iriya sikipe igira ikintu kitwa kwakira abarejane ngo ibasezerere mu kinyabupfura buriya ntukagira ngo aya makipe yategura bino bya farewell kutya bafata umukinnyi akamugera match ya friendly agasezera ku bafana bakarira bakabakorera amastati bibumbano bakaba donc bakabereka ko nta kirenze ikidufite icyo twagakoze cyanyuma nk'ikipe ni urukundo rwanyu mu muntu yaguha nuru bakakubwira ati hano hazahora ari mu rugo iwawe munsi uzashaka intebe yawe rahari mu stade uzazurebe match biriya bikreya erga ibintu turi kuvuga natwe bituri gucuruza bishingiye ku kintu kimwe namaranga mutima n'emotion nama emotion so iyo abantu rero bamaze kwishyira n'ikintu ngo aba bantu aba babanira n'aba bakinnyi aba bantu aba nta mukinnyi dusohoka we mu cyubahiro aba bantu aba abayobozi babo barahubagurika aba bantu aba iyo kimaze kujya mu mitwe kirakumanura kuri marche kikanakuremera cyangiro mu bandi bakinnyi nase ibaza ikibazo kuki wona ba irikayigondo hano ava muri Manchester atwaye ibikombe byose ariko akavuga ati ngiye ndajya muri Barcelona gukina umupira akavuga ati sinagiye nkuri cy'amafaranga yo muri njye cyane ko Barcelona ifite nibazo by'ubukungu kuki ubona ba Ronaldo baba barakinye muri Zamani ariko akavuga ati Ferguson dutwaranye Champions League mbabare yange muri Real Madrid hari ikintu amakipe ba yarakreye yo urwego standard ku buryo umukinnyi yavuga ngo reve zange ni hari Peje rero iracyari muri proje yo kubwira abakinnyi ibihanganye ngo aha ni ahantu haba star ni ahantu abakinnyi beza bakwiye guhurira bakaba bagatura bagakambika bakishimira n'imiryango yabo icyo Man City turabona ko iri kugenda icyubaka gahoro gahoro yatangiye kuganyo iyo trust mu bakinnyi Haaland araza kahatsindira ariko akanahaba yishimye donc aba bakinnyi n'abana banze umbe kare abana mu myaka aba n'abantu turita nabo mu myaka 23 n'abantu bagikeneye urukundo kubwirwa ko ubukunda batwa igira ababyeyi igira umubyeyi umubyeyi yishime akunda umujyi andro no marima yishimire ari byo mape yavuze nyine by'amagossip abantu ntibamuvuge donc yisante a l'aise avuga ati ahantu nkwiye kuba mpari haturatuntu bajya bazanangira ngo twana mu PC nze cyane
ngo Mbappe ngo yanga Messi ngo asuzugura Messi aha nkibyo ngo bawe ngo mugongo rutugu ngo what a disrespect iyo rero niyo bita environment Mbappe ngo afitisha ngo Neymar ngo na Messi ngo ngo arashaho garagaza ko ngo ngo akomeye bari hejuru yabo ngo kandi ngo asuzugura ngo aba legends like it's a mess icyo ni cyose gossip uzi gossip cyari cyo nicyo yavuze cyagiye gikrea buri environment toxic yo gukoreramo nawe uri umukozi ubaye uri ahantu abantu uzi gukora ibintu byiza ariko bakaguhimbira ibinyoma baguhihwisa baguhihwisa bakakwangira ubusa yeah. Ubashoke uri umu akavuze bishinge ku maranga mutima ndiyumva nte kugira ngo mbe mwiza ndusheho gutanga ibyo natanga mu kibuga ndafite ibindi bintu binci intege donc nkeneye kuba ndahantu abayobozi bamproteja abatoza ba equipe bankunze ariyo mpamvu ugiwana n'abakinnyi bensista ku kintu nkuba abantu nibazi behind the scene yo kuza kwa Declan kimwe burya umuntu byamukonvense nubwo harimo n'amafaranga menshi Arsenal yishyuye ariko Arteta ngo inshuro yamuhamagaraga mugango ndashaka kugira center y'iproject nzakubakiraho umuntu ko aremye ko aramaranga mutima Lorenzo akunda ikintu cyo kugira ikintu cyitwa to feel important like ahantu ndi kumva kuri uringenzi ufite agaciro abantu baranyubashye barankunda baranabinyereka noneho nubwiza bwawe burushaho kugaragara kuko na environment murimo nyine wari wabona nk'akana se na nyina bajyanye muri picnic bakazajya bagaterera bagashamira rimwe gaseka kagwaho gashaka gatemba kagwa kuri seka gatemba kagwa kuri nyina nibyo mbapa ashaka nintemba kuri prezi nsanga urukundo rusaze nintemba kuri Ancelotti nsanga rusaze nintemba mu bakinyi niba yindi njye guselebura mu rwanda abaguba guhobera naho uri hari yashushushushu aba brezile barakuvuga prezida na sera arimo arakuvuga muri media araguteza abantu abaravatatu anyways ngira ngo that's by the way ngo nukureba ibyiza nuko bapatinga wese nagaruka mu myitozo turebe uko baza kureba na mbere n'abagenzi be kuko hari amakuru ko bagenzi be bagiye muri batandatu ngo bamaze kwandikira president bavuga ko batishimiye comment ya Kylian Mbappe mu itangazo bakora bavuga ko abakinnyi bifitemo ikintu cy'amacakubiri cyo kuvuga vuga donc yatunze intoki ariko ntawe yavuze ariko arabahise bandika donc bazamwakira gute muri groupe ya Paris Saint-Germain ubwo ni makrebe rero nayo arimo aragaruka mu myitozo Arsenal ya kinye match amikare ya mbere tayari yanganyije n'ikipe ya Watford ba Gabriel Jesus bakinnye tugereje announcement ikomeye cyane ya Julien Timber ndetse na Declan Rice medical test zo zararangirwa no kureba aho bigana donc leveno ano muto tugaruka ku byacu bya hano inyarugenge bimeze gute muri ekipe ya Rayon Sports Rugaju Rayon Sports irateganya umukino wa gicuti n'ikipe ya Vitalo yo mu gihugu cy'u Burundi na ekipe rutse gutwara igikombe cyiswe trophée nkuru nziza nya kwigendera president Pierre Nkuru nziza ni ushanwa ryamwitiriwe ni nka super coupe ubwo rero batwaye igikombe jo bundi bategejwe Kigali rero gukyana Rayon Sports itariki 29 z'uku kwezi ni match amikari ya mbere ya Rayon Sports nuko reba ama image mashya abakinnyi n'icyabantu biteze cyane Rayon Sports kubera ko hari ikintu abanyarwanda bamaze kwakira koreye buri mwaka ibari equipe igomba kuzana new faces kandi abastar amazina akomeye icyo gituma nk'ikipe ya Rwanda y'abaturage babati bon noneho tuzareba umupira mwiza tuzabona abakinnyi bakomeye tuzanatwara ibikombe bakanza bakagira ya silence umunsi wo kuba muri karere izo ntwaro nyine bafite nuwo nguwo nubwo nyine gusinyishwa byo kugenda baberekana nka batamare n'abandi bigomba gukorwa mbere ariko umunsi nyirizina nibwo none abantu bazabona muri stade bati nguyu kanaka nguyu kanaka nguyu kanaka banabarebe bakina icyo cyambere rero ni ikintu kiza cyo gukora icya kabiri impamvu umunsi wa Rayon Sports ari umunsi mpamya kare n'umunsi mwiza ara yifite n'iryo tabaza imurikiye umupira w'u Rwanda ni kintu cyo kubwira abafana ngo iyi kipe ni kipe ukwiye kumva ko itari muri competition gusa ngo niho muhuriye ngo rewe giye gukina wenda ishaka igikombe finale nibyo wumve ko Rayon Sports igishobora kugira festival ibirori ukabiserukamo wumve ko Rayon Sports ugira ishema ryayo ikamurika imyambaro y'abafana ukawugura ukavuga ngo reyo ndi kumwe nayo iwanje mu rugo ngiye ahantu muka wenda mu ka weekend
nkeneye gusohoka namba akantu ka t-shirt kameze neza nambaye jersey yariyo kuko abantu bagize umuco kwambara jersey ya Man U jersey Arsenal muri weekend reyo umenye ngo nasohoka nkajya kubyina ntabyina we yega indirimbo zindi ba toxic bari bucanga canga ariko bagashyiramo na murera muri iyo muri iyo night club muri iryo joro ngana consomme ibintu nzi ko ari ikintu mpayereyo yego mubyo ndi consomme hari pourcentage wari uhereyo noneho okay no mupira uraduhuza nkajya kuri stade nkareba reyo nabakini full time nkagira umunsi w'igikundiro nkabana na reyo nkamatana nayo nkagira ibihe marira reyo nkuko umuntu agira ibihe yiharira imana akajya mu butaya agasenga cyangwa akajya mu kiriziya agasenga akifungirana mu cyumba cye cyo mu rugo cy'amasengesho reyo mukabana ahantu hose. Donc iki kintu nare ari gukora iryo tabaza ndi kuvuga nicyo kirema bond hagati y'umufana n'ikipe ye bikarenga gusa kuvuga ngo ni ku kibuga nzajya mba ndi kumwe nayo kuburyo rekere ikiganiro nkabiri abagiye gukora umuntu akaba ati ndumva ikiganiro kuri rucano yariyo cyareyo yes kuburyo umuntu avuga ngo niba score yamamaza Rayon Sport bakatubwa ko umuntu anwe inzoga score hari umusanza watanze muri niyo byaba rimwe ku ijana ndemera nyimwe ndeke indi wenda nkunda nigo mwiyo nkunda mwiyoreyo iri bugira kibonaho tank icyo kintu iryo tabaza rimaze kurigira birasa n'ahandi makipe agomba kwiga iyo ngendo yo kurushaho kwegerana cyane n'abakunzi bayo bikarenga mu kibuga gusa bikanajya no hanze y'ikibuga umuntu akumva ko ikipe biri beyond nka biri ya Barcelona igivuga munda cyane bikaba Messi and club bikarenga gusa umupira w'amagu ukumva rayo n'ubuzima bwawe ubana nabwo minsi yose so ni ikintu kizubona bateguye vraiment invitation yahuriranye ni yamukura ubwo ikipe ya Vitalo izaza i Kigali ije gukina na mukura ariko na Rayon Sport itariki 29 ni Rayon Sport na Vitalo hanyuma itariki 6/7 z'ukwezi kwa 8 Vitali zarukiri mu Rwanda ikire ni kipe ya Amukura Victory Sport Rayon Day yo rero izaba itariki 5 turacyategereje kumenya ngo ninde uzaza gukina na Rayon Sport kuri Rayon Day mu kumurika abakinnyi haravugwa byinshi utekereza kwiye kubarinde ni ikipe Rayon Sport kwiye gutumira kuri uyu munsi wayo nje numva gare bushake nka Yanga rwose kuko Yanga abantu bamaze kuno umupira wo mu Rwanda I mean wo muri Tanzania kandi ni ikipe yakoze neza ifite abakinnyi amazina abantu benshi bazi baka Fisto Kararamayere ba Harid Yaucho ni ikipe yageze kuri final na Confederation na leza kina Confederation nayo baraga nko kwipima kwiza nabo niba ari abakoze na Vipers yageze mu matsinda ya Champions League wendi kabitari bugaruke bari we no maturanye ba Tanzania unfortunately sana ekipe zamaze gusettinga standard Lorenzo kuburyo usanga gahunda yabo bashobora kugira muri pre-season nk'iburayi muri Turkiya yongiye hanuza izakora muri Turkiya Simba aho Yanga bari bazuko bazakorera imbere mu gihugu ariko ngo bagatumira ama ekipe azabasangaye so sinzi niba babihuza ariko birashoboka rero ni ekipe ifite izina rinini ni kibazo gishama contact baba yafite abantu baho nyine bakanegosia nje numva ariyo yaba nziza pe umwaka ushize yari Vipers the Venoms yaratsinze Rayon Sport igitego kimwe kubusaba bivuga ko ashora kuze equipe ya Young Africans ndetse akaza n'abahanzi bakomeye barimo Harmonize uyu ni umuhanzi vraiment shushu w'abafana ba Young Africans ndetse na Bruce Melody akaba hari ariko nanone hejuru yabo akaba hari Mr Easy na Nandi urumva ni show ni super cyabari cyagiteguye neza sande Kigali pele n'abose n'abahanzi bakomeye Harmonize amazina no kuri indirimbo nyinshi n'abanyarwanda afite indirimbo na Kenny Soul nziza afite indirimbo na Bruce Melody na Element afite indirimbo nanone yagiye akoraze ku giti cye nziza nka msingo ziryoshye Mr Easy ni izina nini muri Nigeria umwe mujya mwumva atanya kurimba n'urujwi ngo it's your boys nuriye numuhanzi munini nandi wenda sizi nari hambaye mu Rwanda ko muri Tanzania no mukobwa uri mu bari muri beza bahari we nabazuko kuri social media kuri Instagram akurikirwa n'imyoni zirenga 8 nibona ni numuntu munini ufite indirimbo na za sauti so nziza numuhanzi muzima ukongera na Bruce wacu aho Bruce we nta muntu yobe uri amuhanga so nkiyo lineup yabo bahanzi ugashyiramo ikipe ikomeye ibintu byose bategura umunsi ba successful ekipe rero igomba gukomera ibyo ni imperatif kubera ko uwitwa Safe ntarasinya ariko ategerejwe n'ubundi kimihurura ku munsi wejo last time yagiye avaya dasinya ari byo batarumvikana batekerezaga kumuha miliyoni 10 ngo izinde 5 muri 15 bumvikanye bazazimuhe fazare irangiye ariko atungwa no kubona muzaniye cheque ya miliyoni 8 bizinde byirazazibone mbere ko champion itangira abona harimo kumusuzugura ariko bari bakavuga bati se baramusuzugura n'uwuhe ubundi zozo si nyinshi yagize se zimeze gute ntituzi urwego ariho ni nka betting like n'umukinyi ukwiye kuza akongera gukora test kugira barebe ubwiza bwe
nawe utekereza ko amusuzuguye se safe hari kibara bakomeje kumuproposa mugaba ati waciye muri APR ntiwavamo neza Ice Kigali ntibyari imeze neza byanagukosta inzu umwanya muri equipe nationale urabona ntukinabona ko rapu imutoza equipe nationale bo barasa no bamuhaye rya jambo rivuga ngo kugira ngo usimbuke neza subira inyuma gatoya so ntekereza ko bari kumwe bati yego warumaze kugira standard wa settings y'amafaranga ngomba guhabwa recruitment dufite ibazo ko tuzasoka izakoresha amafaranga menshi Lyon Sport bise ni menshi uyu mwaka bwo none twara nabibonye ko hari probability nini ko kwinjira mu matsinda confederation byoroshye ntabwo bigoye cyane mu gihe batombora neza match ebyiri batomboye neza ukagenda ukabugeze mu matsinda nawe urumva imibare irimo n'amafaranga bifata bakaba ati rero ntidushaka gufata amafaranga yose twahawe n'abafatanyabikorwa ngo duhite tuyashorera rimwe mu kugura abakinnyi gusa igomwe wibaze ko ngo hari abafana ba Rayon bishyize hamwe bababwira Jean Fidèle ngo reka twe tumukonvenke tumushakire ayo mafaranga bamwe ati igomwe yafate nyuma y'imyaka ibiri none uzaba warabaye mwiza uzaza kumeza ibiganiro ufite uruvugiro none amafaranga abe menshi cyangwa se unabone nuko usohoka binakugaruye no mu mavubi so kuko rero nawe nta nindi shwambo nafite apere niri umufate police ifite bari abana benshi banya ba ifite uyu bakwe muri Sunrise wa mwana ndakumwibagirwa izina w'umuhanga cyane rutonesha Hezbollah yes afitemo ba Eric Zidane afitemo abandi ba mediateur benshi birasa naho wenda nayo niyo yagatanze amafaranga ntiyapfa kumufata ifite abandi bakinyi nabo biravuga ko isazana abanyamahanga a difference cyane ibyo yamuha kubyorewe yamuha Ice Kigali niyavuye mu skipe zikomeza mu Rwanda ubwo Kigali zishize araza gusinya kuri wa mbere araza kubisokoza uko byogoshe ubwo rero undutegerejwe ni Youssef Larbe uyu nguyu ngo tkende yaroherejwe araza kugera Kigali kuri uyu wa mbere bikerewe kwa kabiri kuko agomba gutangira pre-season ari kumwe nabandi Youssef wari umukumbuye Kigali Youssef numwe makinyi bafite qualité zo kuba aba playmaker ariko bameze nk'abazungu we rero ni nk'abaozi very soft biroroshye donc utuma iyo mureba ni nk'aba Iniesta utuma ubona ko gukina umupira byoroshye epo utabiragoye cyane kuko nka passe yarayona na APR batsinda biri kimwe hano kuri Stade Regionale tona gapira fuzi iri ni assist nziza mu myaka 10 ishize hano mu Rwanda rwose ni assist nziza agacisha mu migongo y'abadefense atuma ubona gukina umupira ari ibintu bitagoye ubona byoroshye effortless like nabwo nta kintu na kimwe bikeneye bene bariya hari umuvandimwe bita Abdul Jabbar ajya bangu naba kinyi batuma abantu boza amaso so kugira umukinyi nkuri ya ku ikipe nkizi z'abafana ntako bisa aba bantu navuga ngo bashaka cyaba nashaka kinyi kwibuga byiza gusa kwibuga byiza mureke ahari nyine niyo sura niyo sura niki erega ibintu byose muri business biraseringa no kugira gahungu keza just keza ku isura yego abakobwa hani Kigali bagasara bakagapostinga urabakurura hakuzuko na akobwa ari abantu kaona na karagiye ka umutima woroshye igitsina gore ona na yakundwa gacyana ragiye igitsina gore cyari cyarasereye sarupunga ameze kuriya kuri Youssef Larbe camera te igitsina gore gikurwa n'utuntu duto ntabwo bo bashaka ibi ndani bashaka ngo babwiye ngo konanga ngo ni set pieces taker ibi byacu twirirwamo by'abahungu ngo ni ngo ni free kick taker ngo ni ana keza gafite beautiful hits wate ngo trivia ibyo si by'abago babwiye kare akantu keza gasa neza ka karabo nono kananyujemo kakabakundira gaterete nk'umukobwa nk'ikigali nono bashwane wananiranye wa wundi wananiranye bashwane nono bashwane bivugwe hanze byabe ni mbape yanze bya shushushushushu mbivuga mu makuru hanze y'ikibuga rero none se kimenye niki gitumye ubona abantu bose bamumenye cyabarwa barwatu ya ni certaine muyango akobwa kuba babavuga ngo za flopping ariko hora ari mega star umugore mwiza cyane nini yari abrandinze muri techno ejo bundi kubera umugore mwiza nari nono umukozi wo kuri televiziyo ntabwo bikiri bya bindi kuri Instagram gusa rwatu byatwika kubera iki nabo badididoro bamande gukunda naho naba donc aba bakinnyi hari ubuzima bumwe twebwe itangazamakuru dushaka kubakuramo ariko tabatandukanya nabwo being a star wenda twebwe ko yako turi muri Afrika n'umuco wacu abanyarwanda umuntu aritwararika uhora mu bagore uhora mu bakobwa uramenye bizafatwa gute n'ushaka ko basobukwe ababyeyi bawe pfunwe bibatera utuntu mutwe twinshi tukaza nyine twaguhuriraho na media uki nyine uki ukireta kwati bireka bireke hakundi bari abantu ntubatandukanye na ba Neymar Neymar aterinda umugore atwite akarungura n'undi mukobwa akamuca inyuma
bikavuga si byiza si ubutware ariko nibwo buzima bwa cyo cyose aba nkasera umugo nyine oya umugo ikuta moya mawevuzi naga abantu bose ari basera umugo ari wahozeho oya imyaka itageze no ku 30 ariko yitwaraho umuntu wahozeho impressing niyo reality bari abana abahungu bari hangana akubwa bakwandikira ibyaguye rimwe na rimwe wagira nizo ntege nyurumo hi ukagira ugarika bibaho ariko sinekereza ko ari ikintu cyiza ku muco wacu n'igihugu turimo si ibintu byiza wenda kubigaragaramo cyane kuko aba nyine urwanda dufite ikintu nyine ugomba kwitwara nk'umuntu wiyubashye niba binabaye bibe mu bwihisho ukomeze nyine ariko nk'abari abana nyine baba Yusuf weni n'umwarabu abaraburiya nabo ku kintu nyine cyo kurekamye nkoresha iryo jambo cyo kujya mu bantu kobwa cyane noneho ukabigaragaramo cyane bo ba prefera ko warongora yego ibaravuga ati niwagera batanu niyo warongora ukiri muto bibe official ariko ntuse n'umuntu bavuga ngo bakubonanye n'uyu murarekana ejo fashu yu nabo bafite ikintu nyine birimita ariko ibyo byose bizazamura nyine igikundiro Rayon Sports nibita abakinnyi beza nkabo ku masura n'abandi bazu umupira babavange nibyo Apr Football Club yatumije inama y'ubuyobozi n'abakinnyi kuri uyu wa kabiri tariki 11 isaha ine zuzuye abakinnyi bagomba kuza bakamenya their fate bakamenya hazaza habo bakamenya ngo abasezererwa nibande barasezererwa muhe buryo butabasebya bakomeje gushakirwa abakipe ngo barifuza ko donc kuri ingoma ya Lieutenant Colonel Richard Karasira arifuza ko abakinnyi bazatandukana n'ikipe kubera ibyo bakoze urabizi ko afande Mubaraka CDS yari yarabahaye defi ababwira ati muzagerageza mutware igikombe nimutatwara igikombe ariko nimutwara igikombe tuzabitura donc bafite inshingano like bafite inshingano zo kubafasha kuko bo bagize season nziza baragerageje cyane bafite inshingano zo kubashakira amakipe yo kujya gukinamo ntagire umukinnyi wandagara ngo bamujugunye mu buryo busanzwe ku muhanda donc niyo mpamvu bagomba kuganira nabo ku munsi w'ejo bakababwira icyo baproposa haramaze kubona amakipe already ariko hari amakuru mfite ko nkubitwa yavugwa kujya muri equipe ya Musanze FC kujya kuba kapiteni wa Musanze FC Imana Ishimwe Jaber ariko bivugwa ko ngo umutozwa bagutoza equipe ya Apr Football Club yifuje ko agumana na bagenzi be wenda ntazabanze mu kibuga ariko arimo hafa aho ngaho ni kimenyetso kijyana bya bindi twa rero kuri PG nusezerera Messi nabi ugasezerera Mbappe nabi ugasezerera Neymar nabi aho ninde wundi uzagukunda cyangwa uzagukumbura nicyo Apr idashaka abakinnyi bagende yego ariko bagende bati komikipe badafite akantu nyine ku mutima kabari yabo ati twabahaye byose twari dufite twatanze ibyacu byose ariko rebe ukuntu mutwirukanye rebe ukuntu dusezereye donc muratwandagaje biriya byabaye imbere cyaje batwarirwe igikomenere barushwa amanota menshi bigatuma birukana abamwe byari bihano byari bihano byari nko kubereka ngo mwatsinzwe urugamba ariko aba ntarwo batsinzwe bakwa championat no batsinzwe kuri finale y'icyamara ko ari igikombe bayihaye chamani yari abatumye igikombe cya championat n'icyo abatumye barakimuhaye ntekereza ko rero muri rusange nibyo ni ikintu cyo gushima babona ama equipe yabara gifite amasezerano babagira amafaranga yabo babaha bigendera noneho babwire bati politique irahindutse kandi twatunga abakinnyi 40 of course ntabwo bishoboka byo ntibibaho niba turi usigane na wenda 25 ubwo wenda twaraguzemo barindwi tugasigara 18 mu bari bahari uko nuko biteye abandi basigaye niba ari 10 niba ari 12 muri gendera bagomba kugenda bagasimburwa namaze gutangazwa Tadeo Luanga umugande no mukaseri harimo kandi Ismail Nchimimana shimira imana Ismail Pichu no murundi akina hagati mu kibuga ndetse the latest yitwa Dani Ndikumana no muwinga w'umurundi ariko w'umunyarwanda azakira nk'umunyarwanda ngira ngo muri secteur offensive n'umunyarwanda wenyine ushobora kuzaba arimo muri equipe ibanza mu kibuga hanyuma rero abandi ngo baraza gutangazwa muri iminsi a priori kwa mbere ku munsi wejo harimo umuzamu Pavel Nzila akaba ari umunya Congo Brazzaville harimo myugariro Ngweni Ndasi Kadiang Denis ngo haje nibazo muri negotiation ariko birashoboka cyane ko niyo yatangazwa ku munsi wejo ko navuga ko bisa nibyarangiye nawe ubwo rero ndetse na rutayizamu mu Nigeria ari mu Rwanda Victor Mbaoma Chukuma ndetse n'umunya Sudan Shibub bari abakanagiye mu Rwanda bazasi bari adutegereje nabo ngabo muzamu ndetse no mu defenseur Ngweni nibo basigaye ariko nabo probably bagomba kuza nabo bagasi ekipe ya Kiyovu Sport umunyamakuru twa Muramira Regis akaba rero uyu mugabo yatangaje ko Kiyovu Sport ngo izakoresha ingengo y'imari ya miliyari y'amafaranga y'u Rwanda 1 billion oh my days
Kiyovu Sport bayifata nk'yarangiye ariko Kiyovu Sport ishobora kuba irimo gukukinga like they are cooking. Ntekereza ko byaba ari ukwibeshya kunakomeye kubera ko nimugorana nari kumwe n'abantu muri Kiyovu hano barambwira bati umuntu wibeshya ko Kiyovu yaguye itazabyuka atabibeshye cyane. Ati nibyo twasezera abakinnyi benshi kandi bakomeye isoko rizaduhenda kandi cyane. Atariko turashaka abakinnyi baje kwitangira Kiyovu batazaba bagambanye. Burya muri Kiyovu ngo bari abakinnyi impamvu ubona babasezereye ntihagire nturekaramo. Ngo nuko nabo bazuruhare bamwe muri bo bagize. Hageze uburana. Bagize nyine mu gutuma ikipe idatwara ibikombe bibiri bishize. Nkatekereza ko rero turabona wenda ibimenyetso nk'ibya AP bigaragaza nyine ibintu biremereye ariko muri Kiyovu baravuga ngo abakinnyi dutegereje nyine tuzabamurikira mu gihe kiri imbere. Byanatangiye ngo hakozwe inama y'inteko rusange ariko ya company inteko rusange ya Kiyovu Sport Company ngo yabaye kuwa gatandatu kuri Hotel Galaxy mu Kiyovu niho rero batangaje ko byukura amafaranga hari biteguye kwishyura imyenda bafite ndetse bakagura abakinnyi beza cyane. Baratangiye kuko bamaze kwerekana uwitwa Obedyang Michael Freeman uyu nguyu yasi imyaka 3 akaba ari umunya Liberia ngo kwa George Weah uyu nguyu rero akaba ari umukinnyi wa rutahizamu nimero 9 ndetse kandi basinyisha umuzamu w'umugande yitwa Kaliowa Emmanuel ave muri ekipe ya Bulls nyaka 26 ni muremure 1.90 n'umuzamu mwiza koze tubara nimugora dusanga mu Rwanda hazaba hari abazamu barindwi babagande babagande amakipe yose sinayibuka ariko mukura afite umugande n'umundi baramusanganye Sebwa rero yazanye umugande Tamari Kiyovu Sport izanye umugande bambwiraga ko Etoile de l'Est izagura umugande donc zari nk'ikipe zirindwi kabisa izindi sinzibuka neza ariko zari Kiyovu twavuze donc rero Kiyovu mukura Etoile zari zirindwi twoze tuzibara na Ruben Ngabo zikagera hafi muri zirindwi nkibaza ikibazo kimwe I say bose ni beza yatunguranye yagiye kwizanira uwo muri Bumamuru ni na magambo mu kibugande i Burundi ari muri Preto i Burundi na muzamu wa season Bumamuru abantu bumiwe abarundi bavuze ati i Rwanda bamaze kudusiga ku buryo ikipe y'amagaju izamutse iguru muzamu mu ikipe igiye gukina Champions League umuntu agasiga ikipe igiye gukina Champions League akaza mu ikipe ikizamuka donc ni kwerekanye ko amafaranga arahari muri championnat yacu atwizere neza yuko rero tuzabona qualité irutiyo twabonye mu myaka ishize kimenye Yves yashimiwe ntabwo afite equipe kugeza ubu ariko biravugwa ko Mashami Vincent mufata mu byukuri nka murumuna we ndetse yiteguye kumusinyisha muri equipe ya Police Football Club Police ariko nanone harakavugwamo n'ibintu rero ngo bya Rayon ko ngo Police itabiyemo neza Rayon ngo yahita imugira umuzamu wayo wa kabiri kuri Tamari kuko rero iravuga iti akimenye Yves cyane mugaba muyango muzamu wa kabiri atamubasha I doubt. Atamubase ni yasezere yashimiwe ariko amuganisha. Kwe kwiyakira. Ereka ndiye muri cyo vugigeze kumukomerana. Je Rwanda jande mu merera ya mina mate ngazingahe. Eh. Ariko se ari kapiteni kuva atatsiye kuvagira muri Kiyovu. Ni kapiteni kuva 2021. Nta nikivuga ariko ko yabo wa kabiri. Donc niko biba bivuga ko reba yaguze umuzamu avuga ngo yari mwiza Uganda ariko kimenye ni umuzamu ukomeye ku buryo ashobora kuza akavuga ati okay naguzwe batekereza ko ndo wa kabiri kambigaragarize mu kibuga. Niko kwitoza akaba mwiza kurushaho. Yamwicaza. Voilà. Akaro ko bihagaze muri rusangi bwo reka turebe uko aya makipe azitwara. Tunabashimire cyane mwese twabanye kuri Lorenzo Info. Shimire cyane byimaze yo muvandimwe wange rwaje Ligan. Dore rwose ni movement twatangiye rwose abantu babyita ibikino watangiye ejo bundi mu kwezi gushize biratangaje uburyo ki ahise vraiment aba big fish igifi kinini nyine kuri YouTube ntago bisanzwe biriho ko channel za sport zikura bene akakageni nkuko nyine yabo irimo gukura yanje nabwiri hafa aho ngaho undi imbere nguri inyuma hakiya mungu ariko turi mu nzira imwe kandi nziza yego of course turi mu nzira nziza kandi nibyo ntabwo ushobora gusanga kenkayo rituranye n'indi kenkayo ntivuze ko abantu batagurira hamwe bagurira na handi kintu kimwe abantu bibeshya kandi mona twe dukuye gukuramo nyine ari na mpamvu tugomba gusurana kuri aya macano ni kintu cyo kwa ngo kana kabarahanganye oya ntago duhanganye tugomba kuzuzanya rugaju yafasha Lorenzo kuba mwiza cyane na Lorenzo yafasha Rugaju kuba mwiza cyane noneho Rugaju agacuruza na Lorenzo agacuruza buri wese akabasha kuzamura inzu muri uyu mugi akagura imodoka muri uyu mugi akarongora umugore mwiza ukunda inzobe cyangwa ibikara nkunda inzobe ari kwiringaniye idakabije cyane
uziketi bashabe eh donc soze kiganiro ndifu voilà reka nangiye kuvuga ntabwo nyivuza kuko ukaje kwifu ugeza kuri kete mana aba bari gutaba urundi rugero yo rakaje Lorenzo ya nibindi nangiye kuvuga ndabiri kamaze nizo standard oh ya reka toshimire see you next time.